Uravugana na Uwiringiyimana Norbert. Tuguhamagaye hano kuri Mu bukangurambaga bima amatwi, icyo tubwira abaturage ni uko mu by'ukuri abadutwara ibyacu, cyane cyane bagiye babidutwariye kuri za telefone zacu, mobile money, mu by'ukuri ni uko nta bundi buhanga burimo bukomeye. Ni twebwe ahubwo tuba twahaye umwanya rimwe na rimwe bariya bantu, tugendeye ku byo batubwiye, tugendeye ku butumwa baduhaye. Icyo tubasaba rero, tubima amatwi, bima amatwi, kuko nutangira kumva ibyo bakubwira ndetse ugatangira kubahiriza ibyo barimo gusaba gukora, tayari barimo baragutwara ibyawe, bagiye mu nzira zo gutwarwa ibyawe. Ima amatwi abakubwira ubutumwa butandukanye ubwo ari bwo bwose, bwaba ari ubugukura umutima, bwaba ari ubwo kugushyiraho iterabwoba ngo tugiye gufunga MoMo yawe cyangwa nimero yawe n'ibindi. Bima amatwi, bima amatwi, kuko nubaha umwanya ukajya mu kuganira nabo cyangwa kujya kubasaba ibisobanuro bindi, watangiye kugwa mu mutego wabo. Nta kigo cy'itumanaho gikora mu buryo nk'ubwo, nta rwego urwo ari rwo rwose ruzakora mu buryo nk'ubwo ngubwo. Menya ko uguhamagara akubwira ibyo ni umutekamutwe, arashaka kugutwara ibyawe. Ingamba rero zirahari nanone kuri aba ngaba babikora, zirahari zikomeye. Icya mbere ni uko wowe muturage twagusaba kujijuka. Nuba wawimye amatwi, twizera neza ko ni ingamba ya mbere y'uko bariya abantu badashobora kugera ku mugambi wabo. Ariko nanone niba byanabaye, tanga amakuru byihuta kugira ngo ibyawe bari bagutwaye bigire aho bihagarikirwa n'uko bigomba kugaruzwa, ndetse n'uwabigizemo uruhare abikurikiranweho mu buryo bujyanye n'iby'amategeko ateganya, kuko ibyo baba bakoze n'ibyaha. Ababikora nabo tukababwira ko amategeko arahari akomeye, ibihano bikomeye cyane bigera ku myaka 10 y'igifungo ndetse n'amahazabu akomeye cyane. Tukanababwira ko ubushake n'ubushobozi n'ubufatanye birahari, bagendeye kubo tugenda tugaragaza bagenda babifatirwamo. Turabasaba nabo kuva muri uwo mwuga mubi, ahubwo bagakora ibikorwa mu by'ukuri byo kwiteza imbere, ariko biciye mu nzira z'umucyo. Igihe cyose batabivuyemo, RIB ntizacogora, inzego zindi dufatanya, zaba iz'umutekano, zaba izindi nzego izo arizo zose, ndetse n'umuturage nyirizina, twese ntabwo tuzacibwa intege n'ibyo bikorwa byabo, nta nubwo bazaturusha imbaraga. Ahubwo icyo bazisangamo ni ukujya muri bya bihano bikomeye bigera no ku gifungo cy'imyaka 10 nk'uko twabivuze.